Amahoro y'Imana kuri wese mu gukurikira Kigali News ndagusuje kandi ngo wayikaze muri amakuru mbonye ko n'umwanya kubisa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira shakira ukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Inkuru mbi cyane, inkuru iteye agahinda ngiye kumvikana umujyi wa Kigali aho uruganda rukomeye hano mu Rwanda rwaje kumvikanwaho inkuru itari nziza ni nyuma y'uko inkongi y'umuriro ikongoye asaga miliyari nyinshi cyane benshi bongera kugira agahinda ndetse abandi bongera kwemeza ko uru nguru inkongi z'umuriro zikomeje gusubiza benshi ku isuka. Mbese iyi nkongi y'umuriro yibasira uruhe ruganda hano mu Rwanda, ese kuri ubu ngubu n'icyo abayobozi b'uruganda cyangwa se inzego z'ubuzima cyangwa se abaturage baba batangaje nyuma y'uko inkuru itenze yumvikanye mu mujyi wa Kigali? Ibi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bikaba ku byo twaguteguriye uyu munsi. Kumana natwe ariko bikwiye no kutera inkunga ureba handitse ijambo subscribe cyangwa abonwa kandi nihaza n'akasuzuma kandi wo urabemeje kuzahura natwe kandi kuzahura mbere mu biganiro ndetse n'amagoso yemewe gutegwa no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuza tukuvira imuzi n'imuzi ngo iby'amakuru mabi cyane iyo ngiye gutuma benshi mu banyarwanda basuka amarira. Nongeye kuba ikaze kuri mwese muduhe amatwi kuko mudukurikiye, ndakubutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isoko rukumbi y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Inkuru itari nziza, inkuru iteye agahinda yongeye kumvikana mu rwego mukuru w'igihugu cy'u Rwanda ni nyuma y'uko akomeje kugenda bumvikana inkuru zigiye zitandukanye, ariko nanone abagiye batandukanye akavuga yuko byose bifite intandaro cyangwa se ibintu byinshi bigiye bikubiye nyuma y'ibyo bikomeza kumvikana. Kuri ubu ngubu inyubako y'uruganda rukomeye, inyubako y'uruganda rwa C&D Product Rwanda rukora imyenda ruhereye mu cyanya cy'inganda cyangwa se mu cyanya cyahariwe inganda cya Kigali kiri Masoro ndetse n'ibintu byari birimo byose bikaba byaje kungukira mu nkongi y'umuriro iteye ubwoba, aho amafaranga asaga miliyari y'u Rwanda yaje gushya ndetse arakunguka. Kuri ubu ngubu uruganda cyangwa se abagiye batandukanye basanzwe abafatanyabikorwa b'uruganda bakaba barimo kurira mu myotsi nyuma y'uko inkongi ikoze amabara amarwa ateye ubwoba akaza kumvikana kuri uruganda rusanzwe rukora imyenda. Kubera ko kandi inkongi y'umuriro yafashe iyi nzu urukiri rwo kuri uyu wa mbere tariki ya gatanu kana mwaka wa 2024 kuba by'ubutabazi bikaba byaje bitinze nyuma y'uko kandi byageze ibintu byose byamaze kwangirika, kuko amakuru yaje kumenyekana iyi nkongi y'umuriro byaje gusakara hose akaba nibwo polisi yaje kuba yatabara nyuma y'uko iyi nkongi y'umuriro ibaye, ndetse benshi bakunze bemeza ko iyi nkongi y'umuriro ishobora kuba yaje kwangiza ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Umuvugizi wa polisi Rwanda SAP Boniface Rutiganga akavuga ko nubwo inkongi y'umuriro yangije byari muri uruganda kurunga ubutunganya imyenda rwa rufite ubwishingizi, ndetse akomeza yemeza yuko kuri ubu ngubu nta gihombo uruganda rugomba guhura narwo kuko kuri ubu ngubu ubwishingizi rugomba kuba rwakwishyura ibyangijwe n'inkongi y'umuriro nk'uko amasezerano y'ubwishingizi abivuga ukurikije amasezerano uruganda rufitanye n'ubwishingizi. Kurungu agatangaza yuko ibi nta kibazo kirimo kuko uruganda rwari rwaramaze kwaka ubwishingizi, ndetse ibi byose akaba ari ibintu umuvugizi aje kuba yagarukaho. Mu magambo akaba yagize ati inkongi yaturutse muri etaje yo hejuru mu rugenda ufata no mu bindi byumba, ariko ishami rya polisi rikaba ryatabaye rizimya umuriro, ndetse kuri ubu ngubu ishami rya polisi rikaba ryatabaye nta yindi nyubako irafatwa uretse y'uru ruganda. Kugeza ubwo twakoraga aya makuru kandi ntihari hamenyekana icyateye inkongi y'umuriro, ariko inzego z'umutekano ziracyakoreye iperereza ngo bihamenyekane impamvu nyayo yaba yatumye benshi mu Nyarwanda bongera kwisanga mu marira nyuma y'uko uruganda rukomeye rukuru rujyanye n'imyenda ruje kwisanga mu kangaratete, ndetse rukaza kwisanga ahantu habi cyane nyuma y'uko kandi byose bikomeje kugenda byumvikana hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Ku kibazo cy'inkongi kandi y'umuriro umuvugizi wa polisi akaba yagize ibyo atangaza, ndetse akomeza avuga yuko inkongi z'umuriro zikomeje kugenda ziterwa n'ibintu bigiye bitandukanye. Uyu muvugizi wa polisi kandi akakomeza avuga ko hari ikibazo cy'inkongi y'umuriro zituruka ku mpamvu ebyiri.
ya mbere umuvugizi yaba yaje gutangaza akavuze ko inkongi y'umuriro ya mbere ituruka ku nsinga z'amashanyarazi cyangwa se kuri gaze zo gutekesha, aho umuvugizi wa polisi SP Rutikanga yagaragaje ko birebana n'insinga z'amashanyarazi hari nubwo usanga abari kubaka inzu bakoresha insinga zujuje ubuziranenge zikaba zateza inkongi y'umuriro, ndetse hari n'abacomeka ibikoresho byinshi ku rusinga rumwe kandi adafite ubushobozi, maze ugasanga warahiye maze bigateza inkongi y'umuriro igiye itandukanye cyangwa se inkongi z'umuriro hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda, kuko byagiye bigaragara hirya no hino, ndetse benshi bakemeza yuko hari igihe ababikoze nabo baba batabisobanukiwe. Nyamara kuri ubu ngubu ibintu bitari byiza bikomeje kumvikana hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Isiputika kandi agakomeza avuga yuko kuri ubu ngubu hari icyizere ko ibintu nk'ibi bishobora kuzagabanuka, ndetse bakomeza bemeza yuko inkongi z'umuriro, impanuka n'ibindi bishobora kuzagabanuka. Nyuma yuko yatangaje yuko hari ubukangurambaga cyangwa se ibindi barimo kuba bateganya kugira ngo ibi byose bibe byacika. Ibi kandi akaba yatangaje nyuma y'uko impanuka ibaye, ndetse akomeza avuga yuko byose bagomba kuba babikurikirana mu kurwanya izi nkongi. Kandi ishami rya polisi rishinzwe kurwanya inkongi n'ubutabazi Fire and Rescue rikaba ryatangaje yuko amahugurwa kuri ubu ngubu munyuze n'ubukangurambaga bigiye bitandukanye mu gukumira no kurwanya inkongi, kugira ngo uwahura nayo wese amenye uko yakwitwara cyangwa se yakwitwarika. Kuri ubu rikaba ryatangaje yuko amahugurwa yaba agiye kuba yatangira. Ibi ni byo polisi y'u Rwanda kandi yigisha abantu bagiye batandukanye akarimo kuzimya no kugira icyo bakora kugira ngo inkongi z'umuriro zitaba zakwibasira inyubako zabo cyangwa se ahandi hagiye hatandukanye. Inyuma yo kandi ikomeje kugenda byumvikana hirya no hino, ndetse bigatera ubwoba abantu bagiye batandukanye. Uyu muvugizi amagambo ye kandi akagize ati ni byiza ko buri wese ahitamo ahantu heza agomba kuba yakora ibikorwa bye, ndetse mbere yuko ahitamo akarane ahuje ubuziranenge akareba niba koko amazi akora neza, akareba neza niba koko kuri ubu ngubu ibijyanye n'umuriro byabikoze neza kugira ngo bitaba byamuta mu gihombo, ndetse benshi bakemeza yuko ubwishingizi ari ikintu cy'ingenzi. Ni kenshi cyane inzego zigiye zitandukanye, ni kuvuga inzego z'ibanze, inzego bwite za leta cyangwa se polisi bumvikana ishishikariza abaturage cyangwa se abaturarwanda muri rusange kujya babana amahoro, kandi bakumva yuko buri wese akwiye kuba ijisho rya mugenzi we kandi agakumira icyaha kitaraba. Ibintu bikomeza bigenda biba byiza cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Ibi bikaba byumvikanye mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse benshi bongera guterwa agahinda n'inkongi y'umuriro iteye ubwoba. Ni nanga kandi dusoreje amakuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibyiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakubitsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira, shakiyo ndetse ikaba n'isoko y'amakuru yizewe kandi igezweho hano mu Rwanda.